Imvura nyinshi yaherukaga kugwa mu ijoro ryo kuwa 29 rishyira kuwa 30 mata uyu mwaka. Iyi mvura Nyabarongo zombi yaba igabanya akarere ka Kamonyi na Kanyarugenge mu mujyi wa Kigali nino na Ramajyepfo bigaragara ko yasaga niyuzuye, ndetse na Nyabarongo igabanya akarere ka Muhanga na Ngororero mu Burengerazuba naho igagaragara nkaho yari yuzuye, nubwo ingendo zaje guhagara gato nyuma zikongera gusubukurwa. Byaje kuba gahoma munwa kumvura yaguye mu ijoro ryo kwa gatatu rishyira kuwa kane. Aho amakuru nono nyayo yashyizwe agaragara kuri wa gatanu byagaragaye ko yahitanye abantu 72. Icyo gihe ariko imvura ya mbere igwa tubona ko ari nyinshi cyane, ndetse Nyabarongo yenda kuzura neza. Ubuyobozi bwa RTD bwari bwadutangarije ko bwazamuye umuhanda wo kuri Nyabarongo ya Kamonyi ku buryo ngo hatazongera kuzura, kuko mbere yigeze kuzura ingendo zirahagarara. Bavuga ko ngo bahakoze ku buryo bushoboka. Baranzi Patrick Emile nka undi umuyobozi mukuru wungirije w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi, nk'uko wari ubivuze hariya kuri Nyabarongo kuri Ruriba naho twa twahakoze koko bifatika, kuko ubona ko twahazamuye dushyiramo naho amazi anyura. Nubwo ubona ko amazi ari menshi ariko ntabwo yakuzura ngo harenge, kuko ziriya nzira twaciye zituma amazi akomeza kunyuramo ku buryo atatigira hejuru ngo arenge umuhanda. Byagaragaye ko ntawe ujya inama n'ikirere. Byaje kugaragara ko ibi ngibi bidashobora gukoma mu nkokora imvura nyinshi, kuko mu masaha y'ijoro ryo kuri uyu wa kane ahagana kuri uyu wa gatanu iyi Nyabarongo yaje kuzura, ndetse ingendo zihagarikwa mu gihe kigera ku masaha ane, ndetse umuhanda noneho uturuka ku giti cy'inyoni wo waje gufunguye kinini, ahubwo hasigara hakoreshwa uciye aho bita Norvège ikarama mu murenge wa Kigali ukamanukira hafi ya Nyabarongo. Habanje kugenda imodoka nini, izindi nazo ziza gukomorerwa. Abaturage batandukanye twaganiriye batubwiye ko uyu muhanda nta kabuza ngo imvura ikomeje kugwa ari nyinshi dore ko iturutse mu majyaruguru, ngo usange ikomeza kuzuza, ngo inzego zibishinzwe zakagombye kongera zigakora inyigo ubundi ngo zikongera kuzamura. Naho ubundi ngo bitabaye ibyo nta cyizere ijana ku ijana cy'uko uyu muhanda utazongera kuba nyabagendwa, imigenderanire hagati y'umujyi wa Kigali n'intara y'amajyepfo igasa nihagarara. Umuhanda ni ikibazo, kuko urabona ukuntu umuhanda wabaye, urabona ko ari ikibazo, kuko urabona imvura yaguye amazi arazamuka hejuru abantu nabwo ariko ukuntu batambuka, ariko urimo gukora urabona ko ari uwo munsi. Uyu muhanda muri tuta kwakorwa iki kugira ngo bigende neza? Twifuza ko wakongera bakawongera ukajya hejuru bakongera kamera neza nkuko mbere, urabona ko bongeyeho gatoya bongera bazongeraho hejuru turebe ukuntu bongera. Oya, biragaragara nawe uri kwibona nk'umunyamakuru uri kubona ukuntu amazi yabaye, urabona ko ari huzuye, ariko urabona ko n'ubundi bongeyeho hejuru ntabwo akongera kuzura. Urabona ko yiyongereyeho, hagize indi mvura igwa noneho ntawe atambuka. Muri make azamuye? Hagiyeho nka metero nk'imwe n'igice. Ana ko nta kibazo byazatera byagenda neza, kuko biragaragara ko niba yaguye mu burere nka burindwi se cyangwa butandatu uyigwa i Kigali ikagwa byumba yahagana hino cyangwa ikamanuka muri Muhazi, urabona byagera he? Iguye wakwifunga wafunga ahubwo birengeje rwose, nk'amazi yajya kurenga hariya muri Nyabugogo kandi nta mvura yahaguye, urumva byagenda gute ruguriya yaguyeyo? Nta kindi ni ukuzamuraho gatoya biva ubushobozi bubonetse. Nubwo twugarijwe n'ibintu byinshi ariko igihe bizakunda baziga indi nyigo. Turifuza ko bawongera gute bakawegeza hejuru, urabona ko bari barawegeje hejuru ariko biranga amazi n'ubundi akongera akarengerwa aya ngo nari kintu bongeyeho, urayibona n'amazi nimugoroba yageze mu muhanda imodoka zimwe bari bazihagaritse niwe ntabwo zahitaga hitaga n'imodoka nini maze yageze ahantu hose. Gusa ikigaragara ni uko iyi mvura yangije byinshi cyane uretse guhitana ubuzima bw'abantu, ndetse biranagaragara ko ibikorwa remezo byinshi hirya no hino mu gihugu byakomeje kugenda byangirika. N'ikigo gishinzwe iby'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda kikaba cyavuze ko muri iyi minsi imvura nyinshi ikomeza kugwa. Aha mpagaze niho bazamuye uyu muhanda ubundi imbere huzura, intara y'amajyepfo ikaba itari nyabagendwa n'umujyi wa Kigali byongeye kubaho muri iri joro ryo kuri uyu wa kane. Ni imvura itari isanzwe yarageze aha mpagaze, bigaragara ko icyo abaturage bifuza ko hazamurwa, nubwo ubuyobozi bwa RTD bwo busobanura ko ngo amazi atari kurenga, ariko ibyo bavuga babonye ko bidashoboka agomba kugira igikorwa. Serese na uyirisha amaboko, BTN TV kuri Nyabarongo.